cyitwa ishimisha mubiri bakagenekereza bakavuga ngo ni happiness kandi mu mategeko mu byahashinja byaha nta kugenekereza yebaho ni ingingo nayo yatanze muri izo sheshatu ni ikimufasha kugira ntabwo preskide kwishimira imyanzuro no kutayishimira ntacyo binambiye nta nicyo bibwiye amategeko ahubwo imyanzuro yafatwa ndizera ko mumeze neza kandi ko muri namahoro aha turi ni ku ngoro y'ubutabera ya Nyarugenge ni urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge aha twaje mu rubanza rwa Ishimwe Dieudonné uzwi nka Prince Kid benshi muratunguwe kuko ku munsi wejo Elsa yari yaburanye arekurwa uyu munsi Prince Kid nawe araburanye cyangwa yongeye kwitaba urukiko ngira ngo ni amakuru mashya benshi mutari mwiteze ariko niyo mpamvu nka Ten TV tuba twagiye kuri Tengo tubashakire ayo makuru tubabwire uko bimeze ndetse nuko bihagaze ubu rero turi Inyarugenge Prince Kid ubu tuvugana akaba ari mwiburanisha ryongeye kubera mu muhezo nubundi ku mpamvu zisa neza ni mpamvu zatanzwe ubwo Prince Kid yaburaniraga ku rukiko rwibanze rwa Kicukiro mu Kagarama ngira ngo benshi ibyo ngibyo murabizi cyangwa ayo makuru mwarayamenye kuri ubu rero Prince Kid akaba yitabye urukiko ari mu mwambaro w'iroza uranga imfungwa n'abagororwa dore ko ubwo yamaraga gukatirwa iminsi 30 y'agateganyo yahise ajyanwa gufungirwa muri gereza nk'uko umucamanza yari amaze kubyanzura kandi akabitegeka uyu munsi Prince Kid ntago ari kuburana mu mizi ahubwo ni iburanisha rijyanye n'uko Prince Kid yajuriye imyanzuro yari yafatiwe n'urukiko rwibanze rwa Kicukiro kubijyanye n'ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo ubwo yaburanaga ngira ngo benshi munabizi ko yamaze gukatirwa iminsi 30 yo gufungwa by'agateganyo no Prince Kid ntago yigeze yishimira uyu mwanzuro yafatiwe niyo mpamvu yajuririye urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge akabaye naho uyu munsi turi nari mbabwiye ko ari urubanza rwabereye mu muhezo kuko nubundi impamvu ubushinjacyaha bwavuze ubwo Prince Kid yaburanaga bwa mbere n'uyu munsi nizo mpamvu zashingiweho harimo nk'impamvu yuko ibyavugirwa muri uru rubanza bishobora kubangamira uburere mboneza obupfura ndetse n'umutekano w'abatangabuhamya ikintu Prince Kid ubwo yaburanaga atigeze yumvikanaho n'ubushinjacyaha avuga ko ibyaha aregwa biri ku karubanda kandi ko ibyaha aregwa bizwi n'abantu bose bityo koko kuba urubanza rwe rutabera mu muhezo kuri we abona bikwiye kugira ngo n'abantu bamenye uko urubanza rwe rugenda cyangwa uko ruhagaze hamwe n'ibivugirwa mu rubanza rwa Ishimwe Dieudonné uzwi nka Prince Kid rero mu byo Prince Kid yari yajuririye cyangwa mu byatumye afata icyemezo cy'uko ajurira harimo kuba hari inyandiko abamisi banditse itarigeze ihabwa agaciro ubwo yaburanaga ndetse usibye no kuba izo nyandiko zitarahawe agaciro ubwo n'inyandiko ya Miss Elsa ndetse n'inyandiko ya Miss Jutu Divine Muheto harimo kuba urukiko rutaremeye yuko Prince Kid atanga icyo bita bail haba amafaranga cyangwa umutungo utimukanwa cyangwa undi muntu wo muri famiye ye wamwishingira kugira ngo akurikiranwe ari hanze ndetse harimo no kuba urukiko ubwo rwafataga imyanzuro rwaragenekereje ku kijyanye na happiness kandi mu rukiko hatabamo kugenekereza izo mpamvu zose rero zatumye Prince Kid ahitamo ko yajuririra icyemezo yari yafatiwe n'urukiko rwibanze rwa Kicukiro ho mu Kagarama kuri ubu rero ari kuburana ku bujurire bwe yamaze gutanga ni urubanza rwabereye mu muhezo nk'uko mubizi bivugirwamo ndetse no kuba ibyavugirwamo byabangamira uburere mboneza bupfura uru rubanza rukaba rwabereye mu muhezo rero dufite amatsiko menshi yo kumenya icyo urukiko ruri buze kwanzura kubijyanye n'ubujurire bw'uyu Ishimwe Dieudonné uzwi nka Prince Kid ariko kandi nanone hanarindiwe ko Prince Kid azaburana mu mizi kugira ngo
abantu akomeza bamenye amakuru y'uru banza rwe muri rusange kuri ubu yanguka nababwiye Prince Kid akaba ari mu maboko ya RCS yambaye impuzankano iranga imfungwa n'abagororwa ku mashusho dufite twahawe na Jean Paul nkundi neza ni umunyamakuru ukora inkuru zijyanye n'ubutabera ngirango murabona ko Prince Kid yambaye impuzankano ziranga imfungwa n'abagororwa yambaye ikabutura ariko mu yandi magambo niko nyine bikwiye kugenda kuko nicyo amategeko ateganya akaba yitabye urukiko anambaye inkweto ya Jordan. Yes, turacyari ku ngoro y'ubutabera ya Nyarugenge ni urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge niho hari habereye iburanisha ku bujurire Ishimwe Dieudonné uzwi nka Prince Kid wateguraga cyangwa ufite ikigo cyitwa Rwanda Inspiration Backup yajuriye bitewe n'imyanzuro urukiko rwibanze rwa Kicukiro rwari rwamufatiye ni iburanisha rimaze hafi isaha n'iminota 30 ni iburanisha ku bujurire ku mpamvu uyu Ishimwe Dieudonné uzwi nka Prince Kid yagaragarije urukiko avuga ko atemera imyanzuro urukiko rwibanze rwafashe ruhamya ko akwiye gufungwa iminsi 30 y'agateganyo ni iburanisha ryabere mu muhezo ariko kandi ni iburanisha ryabaye ubushinjacyaha n'ubundi busaba urukiko ko igihano uyu Prince Kid yari yarahawe n'urukiko rwibanze rwa Kicukiro cyagumaho kubwo uburemere bw'ibyaha akurikiranyweho nkuko mu iburanisha ribanza ryabaye mu minsi yatambutse ku Kicukiro ubushinjacyaha bwakunze kubyerekana Prince Kid uzwi nka Ishimwe Dieudonné cyangwa wiswe n'ababyeyi Ishimwe Dieudonné uyu munsi yaburanaga yerekana ingingo ashingira avuga ko atemezanya n'urukiko rwibanze rwa Kicukiro rwafashe umwanzuro wo kumufunga iminsi 30 y'agateganyo mbibutse ko ibi Prince Kid yakoze abyemererwa n'amategeko kuko iyo utishimiye umwanzuro ufatiwe n'urukiko runaka ujurira uwo mwanzuro mu rukiko rwisumbuye ku rwo ngurwo rwafashe umwanzuro niyo mpamvu rero Prince Kid yari yitabaje ingoro y'ubutabera Nyarugenge ni urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rero ingingo ni nyinshi uyu Prince Kid yandikiye urukiko avuga ko atishimiye umwanzuro yafatiwe n'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro harimo nko kuba witwa Akariza Hope mu byukuri atarigeze atanga ubuhamya avuga ko Prince Kid yaba yaramusambanyije bagakurana na imibonano mpuzabitsina yamusindishije bishingiye ku makuru yari ahari ubwo Prince Kid yatabwaga muri yombi ikindi kandi harimo nko kuba urukiko rwa Kicukiro rwagenekereje ubwo rwafataga umwanzuro kubijyanye na Happiness Prince Kid yatse Nshuti Divine Muheto uyu nguni Nyampinga w'u Rwanda w'umwaka turimo wa 2022 rero Prince Kid n'abamwungana akavuga ko ibi ngibi mu rukiko bitakwiye kubaho ko habaho kugenekereza ko urukiko rwafashe uyu mwanzuro rugenekereje ikindi kandi nuko Prince Kid ubwo yabonaga ku Kicukiro yari yatanze icyo bita bail cyangwa ingwate yatanga kugira ngo arekurwe ibyo nabyo urukiko ni rubihe agaciro kandi Prince Kid abyemererwa n'amategeko na byinshi uyu munsi twamenye kuko urubanza rwabereye mu muhezo nkuko n'ubundi haba urubanza rwa Prince Kid ndetse n'urubanza rwa Miss Elsa narwo rwabereye mu muhezo ariko kandi turindiriye imyanzuro y'urubanza izasomwa kuwa gatanu tariki 27 za kuno kwezi turimo kwa gatanu muri uyu mwaka wa 2022 turindiriye umunyamakuru ukurikirana inkuru z'ubutabera n'ubucamanza ni Jean Paul Nkundineza benshi maze kumumenya atubwire we uko abona iburanisha ry'uyu munsi ndetse n'icyo atekereza ku byabaye uyu munsi mu rukiko ubwo Prince Kid yaburanaga Jean Paul reka tumuhamagare aze aduhe amakuru afiteho gatoya ubundi turakomeza gukurikirana iyi nkuru ya Ishimwe Dieudonné uzwi nka Prince Kid
Nkuko mubibona rero turi kumwe na Jean Paul Ngundineza ni umunyamakuru ukurikirana inkuru z'ubutabera cyane. Jean Paul, uyu munsi iburanisha ry'ubujurire rya Prince Kid waribonye ute, waryakiriye ute, n'icyo urivugaho? Ubujurire bwa Ishimwe Dieudonné Prince Kid nkuko bivuze, ubujurire bwe yatanze ingingo esheshatu nizo zagizweho impaka mu gihe cy'umuhezo. Izo ngingo esheshatu byanze bikunze we yasabye kurekurwa by'agateganyo, ubushinjacyaha busaba ko icyemezo kimufunga iminsi 30 cy'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro cyagumaho. Umucamanza yumva izo mpaka ategeka ko urubanza rupfundikiwe. Twibutse abagukurikira cyangwa se abakurikira iki gitangazamakuru ko ubujurire bwamaze isaha, baburanye mu gihe cy'isaha, urubanza ruzasomwa ku munsi w'ejo saa 8 nibwo tuzamenya ibyavugiwe. Imyanzuro yafatwa hangaha Prince Kid atayishimiye, hari ikindi kintu yakora kirenze imyanzuro yaba yafatiwe hangaha? Ntabwo Prince Kid kwishimira imyanzuro no kutayishimira ntacyo binambwiye, nta n'icyo bibwiye amategeko. Ahubwo imyanzuro yafatwa yarindira akazaburana mu mizi, kuko n'ubundi ntabwo ari gusaba kurekurwa ngo urubanza rurangire, ari gusaba kurekurwa by'agateganyo akazaburanishwa mu mizi adafunze. Kuba uyu munsi n'abatangabuhamya bari baboneka mu rukiko, ariko Prince Kid akerekana ko ari ingingo urukiko rw'ibanze rwirengagije, hari icyo ubivugaho cyangwa hari icyo ubona byafasha ubu bujurire bwa Prince Kid? Oya, no, biramuha amahirwe yo kuba yanarekurwa by'agateganyo, kuko nta gitutu cy'abavuga ko aramutse arekuwe by'agateganyo yabashyiraho igitutu cyo kubabuza kuvuga, kandi n'ubundi ntabahari. Hari ingingo yo kugenekereza Prince Kid yatanze ku bijyanye na happiness, kiriya kintu kugira ngo gisobanure abantu mbere yuko nkurekura, kugira ngo bacyumve neza aricyo Prince Kid ashingiyeho mu mpamvu esheshatu yatanze ajuririra uno mwanzuro yari yafatiwe mbere. Araregwa icyaha cyitwa ishimisha mubiri, bakagenekereza bakavuga ngo ni happiness, kandi mu mategeko mu byaha ashinja byaha nta kugenekereza yibaho, ni ingingo nayo yatanze muri izo esheshatu. Ni ikimufasha kugira ubundi se ubusobanuro bw'ishimisha mubiri nk'umunyamakuru ni iki? Ni uguha umuntu ibyishimo ukoresheje umubiri we, nibyo happiness. Happiness ni ukwishima. Ko rero niba ari ukwishima happiness ntabwo byemewe. Inyito icyaha yakoze mu Kinyarwanda n'inyito bayihaye mu zindi ndimi ntabwo bibaho. So yego, Jean Paul turamushimiye cyane, ubwo ngubwo amakuru turakurikirana nk'uko bisanzwe. Naho ubutaha Imana ibahe umugisha, kandi Imana ibarinde. Ngira ngo amashusho mwagiye muyabona kuri Jaras Official TV, Prince Kid yitabye urukiko aje kuburana ubujurire. Mu by'ukuri ni ibihe bitoroshye arimo, ariko kandi ni ibihe biteganywa n'amategeko, kandi bigomba kubahirizwa no gukurikizwa uko biri nk'uko amategeko abiteganya. Dieudonné yarazwi muri Rwanda Inspiration Backup ategura Miss Rwanda, ngira ngo amakuru yo ajyanye na Miss Rwanda murayazi. Ariko kandi igihari nuko ku munsi w'ejo hashize uwavuzwe mu rukundo nawe ari we Iradukunda Elsa we yarekuwe, kandi dosiye ye ubushinjacyaha bukavuga ko butagishaka kuyikurikirana, kuri ubu ngubu akaba ari mu buzima busanzwe. Imana ibahe umugisha, Imana ibarinde, turabakunda.